Ngo iki nagifite mu ikabutura gikuremo kijyane. Sinabivuze, sinabivuze. Ugomba kuba nukimpaye rero. No. Va hano, vayo, vayo, vayo. Wowe ni ngombwa ngo tujya akazi kwiruka nkuri akazi ko nshika nkuri. Ese ubu ngubu ugira ngo n'ukuntu njye nsigaye nuba ugira ngo ubu ngubu ntabwo Wowe urashaka kunca, eh? Urashaka aya kunca? magambo yimennye mwana. Ugize ngo ushaka kunteta igifunitse, wowe turajyana mpaka ugiye umuntu wajyana igifunitse cyane, uri kunyumva neza? Barko va. Ese ko rufite agasozi rwaje hano? Ntawe akaje bataramaramo umwuka we. Urambaza iki? Ntabazwi igufwa. Ugize ngo wazi icyo nta buryo nkubaza se. Kimagaritse kigiye kumbwira. Ushaka kunzana ibintu Wowe hano. ushaka kumenyera Urimo nawe. neza se? Kandi We, wowe nemeza. Yego. Mvuye muko. Sinkuzi nawe ntuzi. Ariko mu magambo make, nyine igifenesi cyanjye. Hey. Mbonye amasigiti cy'igifenesira. Ubwo rero bivuze ngo ni wowe wagitwaye kandi ngomba kubona ukimpaye. None se ye musaza, niba uri n'umusore wese sinkeneye kubimenya. Ugareba ukabona umukobwa mwiza nkanjye ndi wo gutwara igifenesi? Mwiza mwiza se ku buryo utabasha kurya igifenesi? Turashize. Waba uri None mwiza, waba usa na Yesu, waba usa na Mariya, waba usa na Bikira Mariya, icyo nshaka navuze ngo reka igifene cyanjye. Iki nagifite mu ikabutura gikuremo kijyane. Sinabivuze, sinabivuze. Ugomba kuba ukimpaye rero. Turashize noneho. Igifenesi cyawe cyageze gute muri ayo makabutura y'umukobwa? Nanjye binyobera impamvu utagezemo hano da. Ariko mbanza mutamenye neza icyo nashatse kuvuga. Igifenesi mvuga ni icyo ngiye mporana ngendana. Nagahita igifenesi cyo. Va hano. Bagutoreze gutonyera feri mwana yangereye netinya utware kusimigolise. Umva se, ndakubaza nti nyine igifenesi cyanjye. Ariko wajyagaru adawa ariko marayida barna. Ageze ngo ki wavuze neza ukora kuri urwo rwitero uburyo. Yakarondera dafuna niki? Akurungu rwawe. Irwagara nawe inkweto nazimaze ukabunda radiri. Akabyo by'inkweto simbishaka, genda shaka igifene cyanjye. Akorenda korenda wenda karo wenda na gukora narawa. Akusiba ibi ni ibiciro. Ugize ngo genda kukubaza igifene cyanjye, ntawe uri kubaza ibyo ngibyo by'inkweto. Wakaronda kirwe gandi wara nawe wara kumanyo. Wa mushinzi, uratunyuka kandi ukamenya ko natoramo igifenesi cyanjye. Si ubwo giti uri kubona utari kumurenganya, urabona iki kintu kizi ikinyarwanda koko? Ahaha, byo kubaza ikintu cyanjye kizi agomba kumpa igifene cyanjye. Njye nta muhumuro mba. Ubwo se giti wowe ntawe uri kumva? Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Wakarondera ni muhumuro nakurondera udarne. Ni amagambo menshi imbere igifene cyanjye. Yewe, agiye n'igifene cyanjye. Va hano, va hano, va hano, ibeshye wiruka, ibeshye wiruka, vayo, vayo. Wowe ni ngombwa ngo tujya akazi kwiruka nkuri akazi ko nshika nkuri. Ese ubu ngubu ugira ngo n'ukuntu njye nsigaye nuba ugira ngo ubu ngubu ntabwo Wowe urashaka kuncika, eh? Urashaka aya kuncika? magambo yimennye mwana. Wa, ushaka kunteta igifunitse, wowe turajyana mpaka ugiye umuntu wajyana igifunitse cyanjye, uri kunyumva neza? Reka reka. Karitsiye y'iwacu bararoga. Njye ndaje nzibere muri getina njye nigirira. Kaso nibo batazakora. Uzi njyewe ntawe uva Imana yavuze. Uri ready? Mwese muze giti, mugende giti. Barko va. Ese ko ufite agasazi rwaje hano? Ntawe akaje bataramaramo umwuka we. Hano ngo cyane. Urambaza iki? Kabazwa igufwa. Kubaza icyo nta buryo nkubaza se. Kimagaritse kigiye kumbwira. Wa, ushaka kunzana ibintu hano. Ntushake kumenyera Urimo nawe. neza se? Kandi ibi bintu We, kubita. niwe nemeza. Yego. Umva nkubwire. We. Umva ye muko, sinkuzi nawe ntunzi. Ariko mu magambo make, nkene igifenesi cyanjye. None se ye musaza, niba uri n'umusore we sinkeneye kubimenya. Ugareba ukabona umukobwa mwiza nka nyenda wo gutwara igifenesi. Hehe. Mbonyemo se igiti cy'igifenesi ra? Ubwo rero bivuze ngo ni wowe wagitwaye kandi ngomba kubona ukimpaye. Mwitegeze ku maso. Action. Mwiza mwiza se ku buryo utabasha kurya igifenesi? Mwiza. Waba uri mwiza, waba usa na Yesu, waba usa na Mariya, waba usa na Bikira Mariya, icyo nshaka navuze ngo reka igifene cyanjye. Iki nagifite mu ikabutura, gikuremo kijyane. Ikintu gifene uri kuvuga ni iki? Sinabivuze, sinabikubwiye, sinabivuze. None urashaka kukingerana se? Gito. Action. Iki nagifite mu ikabutura, gikuremo kijyane. Sinabivuze, sinabivuze. Ugomba kuva hano ukimpaye rero. Turashize noneho. Igifenesi cyawe cyageze gute muri ayo makabutura y'umukobwa? Kanazi kawe kadapima n'unusu nuko. Action. Turashize noneho. Niko giti. Nacyo twavuga ko ngenda gafite. Ndajya ngo Turashize noneho. Giti, igifenesi cyawe cyageze gute muri ayo makabutura y'uyu mukobwa? Nanjye binyobera. Impamvu utagezemo hano da? Ariko mbanza mutamenye neza icyo nashatse kuvuga. Ifenesi mvuga ni icyo ngiye mporana ngendana. Nagaye ifenesi cyo mvuga. Babagutoreze gucongereshere mwana yangereye netenya gutware kusimigoleshe. Si ubwo Giti uri kubona utari kumurenganya? Urabona iki kintu kizi ikinyarwanda koko? Ahaha. Ahaha. Byo kubaza ikintu cyanjye atakizi. Agomba kumva igifene cyanjye. Yamvira muhumuro mbara. Ubwo se Giti we ntawe uri kumva? Umuhumuro we karunda nene. Nta muwaga. Dore sha. Mwigire nta kibonye. Wa karunda ni muhumuro unakurunda udarne. Genda. Genda Giti. Aho. Nta magambo menshi mu gifene cyanjye. Igifene?